rwose. Reka Leonidas na mutangazaji munyemerere. Duhere mwishyiramwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa, Rwanda Premier League ndetse n'amakreb. Wabiheramo wagira banza ubwire abantu ko muri Gorilla Games icyo bazabwiye. Nababwishye. Tanga ibifaranga. Ibifaranga barabirya, match zirare ejo. Premier League iratangira, Manchester United saa 3 izaba iri mu kibuga. Hari match nyinshi zarari gazaje. Aho hose rero ibikubo bimeze neza cyane. Mukomeze muterekeho amafaranga. Ibikubo n'amasoko ni menshi ku mikino muri Gorilla Games. Hey, hanyuma Leonidas, ejo twari twakoze iyo deba n'indi minsi yari maze tuyigarukaho, tutese icyemezo cyatinze gusohoka kirasohoka in favor cyangwa se gifavoriza amakipe yacu cyangwa kirayakasa, ariko icyo twifuzaga nuko gisohoka champion igatangira, amakipe azi ngo turakinisha abanyamahanga bangana gutya, aba nabangana gutya. Ku mugoroba rero nibwo byagiye hanze kwishyira muri ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa ryamenyesheje amakipe ko shampiyona y'icyiciro cya mbere mu Rwanda igizwe n'amakipe 16 igomba gutangira amakipe yarinya cyangwa se ku munsi wa match ashyiramo abakinnyi 6 yongera gushyiraho akitsira ababwira uti umukinnyi urengeje imyaka 30 muzazana agomba kuba byibuza mu myaka 3. Itegeko ryawe aya mabwiriza mura ndi kwibwira uko ngabuza za federasiyo ko tarayazira reka nabyo sojya bisoma yasomye amategeko ko asoma ibyo bamuhaye ibyo amabwiri ibyo bamumenye bya byayikocereje. Amakipe rero amwarijujuta mwaravuga ati rwose imyaka na kandare Rwanda Premier League nayo dusanga ko ubushobozi bwayo bufite aho bugarukira, kuko Rwanda Premier League nabo banyamuryango ba Ferwafa niba bicaranye barema ikintu cy'uko umubare uziyongera, baravuga bati niba tubyifuza oya banze uvuge ngo baranabifiringa muri uko kubiryoherwa amakipe arisanzura agura abakinnyi uko abishaka. Yego uhereye ku ikipe ya mbere abazamu babiri, uhereye ku ikipe ya mbere yari yatwaye igikombe yitwa Peri Football Club yari ibigiyemo ku nshuro yayo ya kabiri nyuma yo kubivamo yo kuva muri politiki ya Kanyarwanda hafi imyaka 10 bari bayimazemo. Ku mwaka wa kabiri nabo baravuze bati reka natwe twikoreye tugura abanyamahanga tugura umuhisi n'umugenzi, turabizi ko abanyamahanga bashobora kuziyongera, ukurikizaho ikipe reka mpande z'umutekano ariko nzivemo zose ca polisi nayo iravuga iti natwe ku mwaka wa kabiri abanyamahanga bemejwe natwe reka twiveyo dore ko tuzanitabira Champions League na CAF Confederation Cup reka natwe tubagure nk'abagura amasuka. Ukongera ku ikipe z'abaturage za Rayon Sport uhere kuri Rayon Sport nayo iravuga iti natwe reka tujye muri Senegal reka tujye i Congo reka tujye i Burundi harya naho binagayo baragura no muri Mali hose barabagura. Haza ikipe yari yarabihaniwe yitwa Kiyovu Sport nayo y'abaturage abanyamahanga hafi 8 bari bamaze kwicisha amafaranga bitewe bamwe bari abantu hakigenda yagendaga yirukana ivuga ati popo bati genda uri igitsambo waje kutwiba bakamwirukana batamwishyuye mu bukene bari barimo, abandi Juvenal yari yarazanye yaraguze ntabakinishe bakamurega bakamucisha amafaranga. Kiyovu Sport nayo iravuga iti nubwo baducishije amafaranga ariko reka natwe dusubire ku isoko ry'i Burundi reka dusubire ku isoko ry'i muri Gabon tubagure twiveyo hafi 12 nayo umenya ari bafite niba atari 13 cyangwa 14 ugakomeza kuzindi ni benshi nizo mu ntara. So, icya mbere cyo rero ni dasi mbere yuko duhita twinjira mbabaza uko mwagiye mwakiriye umwanzuro uretse ko buri wese ahangaha position ye yarizwe si mpamya ko yahindutse cyane. Icya mbere ngenda banza nenge icyo gikorwa kiri mediocre cyo kugura abanyamahanga utabanje kumenya itegeko icyo rikubwira. Yego anticipation mu mupira ishobora kunenga amaki abanyamuryango ukitora ukagura abakinnyi 10 ubizi ko itegeko ritarajyaho ariko banze unenge Rwanda Premier League ubuyobozi bwa board ya Rwanda Premier League kuko niyo ikora ubuvugizi turaza kubigarukaho na kare ko niyo yakoraga ubuvugizi ngo abanyamahanga biyongere none se siyo ariko jewe ndabanje kunenga amaki oya none ndasimwe byose cyangwa amazi nivugire nuko jewe ubivuga sibyo Leonidas wenda rumaze kumwe ariko wenda ashobora kuba afite details nanjye mfite izanjye nawe ufite izawe sibyo nari navuga nyine wavuga cyangwa mukambwira nk'abanzi nta kibazo uvuga biremewe. Ikintu cyitwa umupira w'amaguru mu Rwanda twagiye tubigaruka ku mupira w'amaguru ushingiye ku rwego ruri politique cyane kurusha kuri technique bose turabyemera cyane Leonidas no ibyo si bishya ariko si bishya tuzabishya n'ibyo bitegereje umupira w'amaguru rero wo mu Rwanda
ntabwo wowe ekipe nibura Peri Futubolo Krebe cyangwa Polisi cyangwa Musanze cyangwa Rayon Sport, kuko na Rayon Sport tujye tubanga ni y'abaturage, perezida tujya kubona tukabona RGB mushizeho sibyo, tukabona RGB yinjiyemo Kiyovu Sport tukabona rayibwiye ati oya ibyo biteye amategeko yanyu ntabwo tuyemera, ante interine tuyemera y'umwaduhaye RGB kavuga ati twohereje nde Juvenal nawe niyemerwe kwiyamamaza. Ibyo byose bikikubanya urumva ukabona ko amakipe yo mu Rwanda ntago baragira ikipe zigenga, iyo gasogi kavuka ukabona ashaka kwiyomeka ku mujyi wa Kigali cyangwa se ku karere ka Gasabo. Ibyo turabizi rero na hano uwo hajya akajya wari kukibaza hajya niwe muntu w'inzobere mu mupira cyangwa niwe ugiye kuzura umupira muri Rwanda Premier League cyangwa se hari afite abandi bamwohereje. Perezida Ferwafa akajyaho ukabuzi ko ari urwego runaka rwamuhereje sibyo, tujya kwitegeka byose turabizi ibyo rero sibyo. Iyo Rwanda Premier League mwicaye mugakora ibyi politike y'umupira atari mwe muyigena ni handi mugenda mwamwikira igita mugaseka murabinyabivu sibyo, ahubwo mukaduteza mwe imyeryana nako hano tukaza tugarikokereza wese ugashwana kandi twese twakabaye tureba politike y'igihugu irashaka iki sibyo. Politike y'igihugu rero ubwa mbere abanje ibanza ikuma iryo bita abanyamahanga bati na APR sibyo, ariko byahereye kuri APR ntiyari yishimye, bamwe bakunzi bayo barayihunga urumva, bamwe bayobozi bayo bigira ku ruhande bakajya babiseka urumva, abatarabyemeraga bajya ku ruhande APR muri iyo myaka cumi na ibyo kubigarura yahereye kuri basket yabo rero Leonidas urabizi sibyo, basket yabo yari imaze igihe yarapfuye yarapfafanye nta mukinnyi mwiza igira, ibigarura ibigarutse sibyo, ibimaze kubigira rero na football bahise bakomanga barabagize umwaka ushize twese twemeza ko APR abakinnyi bayo ntibatanze wenda umusaruro ijana ku ijana, iyo Polisi ntibatanze umusaruro ijana ku ijana sibyo, uyu mwaka rero nabagaruye ku biryo muhita mwese mwumva ko iyo politike mwese mwamaze gukura mwamaze kwigenga ntabwo muri hejuru ya leta, leta niyo ibaha amafaranga amakipe mwese sibyo, mwavuga ngo ngwiki mwese ni muri hejuru hasi ya leta, abatekinisiye ba minisiteri turemeza ko ubushobozi bafite wenda si muri urwego rw'umupira, umupira akaba ugenda muri urwego rwa tekinike ariko ubwo mu Rwanda bamaze kuba urwego ruri politiki sibyo, ubwo rero niba mugenda mugomba kugenda ku rwego rwa politiki y'igihugu ariko mu bihugu ntabwo yaburamo. Oya mutangazaje uravuga ngo abatekinisiye ba minisiteri si abatekinisiye ba minisiteri gusa n'abatekinisiye b'amakipe bose bakabicara bakabidefana muri ibyo byo kugura abakinnyi ntabwo babigura abutekinisiye babigura bujura busambo urumva sibyo, ubwo rero ngaho niho rero duhita tujya mutangazaje ibyo twibutsa turabizi sibyo, ubwo rero sibyo ubundi wowe ushyigikiye iki cyemezo we icyemezo cyo kubongera nta nicyo cyari bintwaye sibyo, ariko ikimbabaza cyabyo n'uburyarya bubigaragaramo. Oya reka tuba turebe kirakwiye icyemezo kirakwiye nicyo ubundi turi niyo ngingo ko ibyo byose uvuga turabizi ko federasiyo umuyobozi uko yaje nejo twarabiganira n'amakipe duhora tuvuga ko atigenga yewe impamvu nikubwira icyemezo wifuzaga ko umubare wiyongera wiyongera nari mbyifuzaga kuzamura urwego rwa competition urumva abakinnyi b'abanyarwanda mwabaye rugari mu myaka cumi n'ibiri sibyo, ishyiciyeho nta kintu na kimwe berekanye cyakoze diferanse, ahubwo ikintu kiri cyitwa siporo yo mu Rwanda nibanze ive mu cyitwa politike cyane, politike ntabwo izatandukana na siporo ndabyemera Faustin nshaka kukubwira ariko na tekinike igomba kujyamo, iyo politike uvuga ntiyavaho kandi ikintu cyagomba kuba Leonidas ejo bundi nibwo twakubwiraga tuti amakipe APR ayo mafaranga ari gukoresha n'aya leta oya politike ni umva impamvu politike itavaho turicara hano tugafata iminota mirongo itatu twotse umujyi wa Kigali tuwushyiraho igitutu notabara Kiyovu tabara esi Kigali ntabwo rero none tuyihamagara mpamvu nakubwiye ngo iyo bajya gufata ibyo byemezo ba Rwanda Premier League bitwa nta n'ubwo ari ba Rwanda Premier League kuko nabo ejo bazanasenyuka niho yagiye kugaragara ko nta n'ingufu bafite sibyo, iyo mwese banyamuryango mutazi ko mufite ingufu zo gutora perezida wa federasiyo mubanze mwandikire leta ariyo minisiteri ibashinzwe mubanze mukonsilite mureke kujya kumena amafaranga y'igihugu ubundi Faustin ngewe nicyo navugaga mbere yo gutekereza cyane cyane mutangazaji waravuga ko yarakikiye ko umubare wiyongera ariko bo bagiye kubikora batabanje gukonsilite igihugu nge sifite club sibyo, mfite mikoro yo kubabwira ati byazamura gutya na gutya ariko minisiteri ifite direte tekinike ihemba ifite umutoza w'ikipe y'igihugu ihemba ifite abatekinisiye bamwinjiza bajumye muri sa n'abandi bari muri kompetisiyo muri Ferwafa n'abatekinisiye ba minisiteri
bagomba kubanza bakarometa kino kibazo cyabo cyo gutuma bazamura abanyamahanga abakidefanda bakabatorera komite ikajya hano n'abatemera ko kikorwa bakajya hano bagakora debate bakareka ingaruka nziza zabyo nimbi zabo avantage yabyo na disadvantage sibyo ndabona ni debate insista ko bitari bikwiye ngewe ndakensista ko amakipe se byayababaje kandi nibo banyamuryango byayababaje kubera inyubako ishamufuka yabo n'abakinnyi iyo bari kubagura urumva abanyarwanda ntabwo bagira gusamba abakinnyi abanyarwanda ntabusamba babaga icyambere abanyamunyarwanda none se tewe warena wabibiraga mu byo rero ndasire ariko ko marutendere nabo babibiyemo igero kibirwamo abanyamahanga baribwe nabo nuko re bose baribirwamo ahubwo n'umunyamahanga icyambere impamvu ngiye mvuga nti iki cyemezo nticyari gikwiye urwo rwego rwa competition mutangaza ajya avuga ruzamuka nkurikije ukuntu abakinnyi b'abanyamahanga bagiye baza mu Rwanda cyangwa se bari mu Rwanda umwaka ushize cyangwa se n'andi makipe yarabyemerewe abo yagendaga azana ngewe mvuga ko nubundi ntago ari ngombwa ko abanyamahanga biyongera ahubwo baba bagiye kuzana akajagari kiyo politiki batarabikora muri basket akajagari kuko baza n'ibikipe zigura abakinnyi 12 bose bari ku rwego rumwe barushwa n'aba cyangwa se bajya kubanganya n'abo banyarwanda ntacyo bimaze nubundi birutwa nuko wabagira ariko se bakomeye k'abanyamahanga bagize challenge bakazamura urwego rwabo ikipe ntiyabikora ukagira ubwo bukangurambaga bwo kuvuga ngo amakipe ni mugura abakinnyi bashoboye mbere yuko babikora nabanza nkababwira n'iseronda urakana ko batazamura urwego rwabo Kristia wasinya muri Maroc ntabwo yazamura urwego ntabwo yagiye gusinya muri Maroc kubera ko yazamura urwego rw'abanyamahanga kubera iki kubera abanyamahanga icyo ntabwo wakemera kuko bamanzitse yerese ntibagiye hanze bagiyeyo hari abanyamahanga ariko reba na karite n'ikipe y'igihugu umusaruro batanga ubusaba ba Kevin yakwirara yasinzira Kevin n'uboneka yakwirara yasinzira urwego rwe ntabwo Clement yakwirara yasinzira ntabwo bazamutse kubera uwo mubare w'abanyamahanga ariko wabwira Clement yakwirara arasinzira ubu aratekereza arasinziriye nyine ariko ntabwo mubona ko abanyamahanga ari cyo mushakiye umuntu mpaka ngubona wari warigize ikiganje muri polisi barutanga ntabwo mera ko bakangutse wazanye abanyamahanga beza bazima aho ngaho ndi tayari Leonida uburambira mugunga ari kwemera gusinya Leonida beza ubabona muri beshi mugunga ari kwemera gusinya gorira abo beza bagaragara muri beshi abeza baboneka mukugura neza oya ni muri beshi ni muri beshi abeza baboneka mukugura neza wabanje kare bari kwa muri beshi ni kari turi bukure muri kandidi abakinnyi waguze umubare wabo ni uzarokoramo niba ariyo polisi ivuga iti twazanye Mandela iyo ufite amafaranga ntabwo ugombera kujya kugura byinshi bibinga uzakuramo icyiza none se ujya kugura ibyiza kuko ufite ubushobozi urafata swadi itaruzura umukinnyi umwe azakina wenyine none se Faustinyo azakigaragara wenyine mu kibuga uyabwira abantu tubwire umukinnyi umwe azagaragara mu kibuga hano bazagura umunyamakuru umwe uheke radiyo wenyine ndakubaza urunyanya rwo mu Rwanda wagiye ngo rwaguha nk'urunyanya rwo muri supermarket oya ntabwo ari kimwe nuko rero iyo ufite amafaranga ujya guhahira icyiza muri supermarket ariko urabona ngo wagura urunyanya rwo rwakora sosi urunyanya rwo rwakora isosi urunagaruka ukitsinda rero ni ukuvuga ngo abo bakinnyi batatu beza uvuga nabo barahenze kandi niba wajya mu kibuga bonyine nuvuga ngo nkeneye karite nk'iyaziziki nkeneye pakumi uramugura amafaranga aguramo abo bakinnyi bangaga aziziki yakina wenyine niyo mpamvu rero Faustinyo aziziki afite izindi ntema zimeze yanga igira flop even Chelsea igira flop mani igira flop mu bakinnyi benshi urukuramo abeza niyo mpamvu ukagenda ubakiraho swazi mbere yo gutekereza gushaka amafaranga nako kongera abanyamahanga nabanza gutekereza gushaka amafaranga ese rero nikugukabukira urugero nkubwira nti ibihugu bizi ko amakipe yabo adafite amafaranga abanyamahanga byabagize bakeya kandi bigaragara ko n'ubundi biturusha umupira urugero ubu Burundi tujya guhahamo nsa rumva bashaka kujya amatsinda bumva bipasa amafaranga bifitiye ariko ntabwo amafaranga bije amakipe yacu afite angana n'ay'abarundi Ubugande nsa rumva bagipasa nibyo mpamvu nange nakubwiye ni Faustinyo tubeshya ko dufite umupira w'amafaranga kandi nta mafaranga ahari iyaba twari dufite amafaranga
nanjye ndemera ko abonye amahanga babongera yo ukazana nabiza bakagira icyo bakaza mu rwego rwa championa. Leonida, iyo Uganda uvuga buretse gato mutangaza hajye urakomeza, bafite politique yuko sport yabo kuva mu mashuri ikomeye ibyo byamajiniyo iyo ministeri yivanze mu bya Ferwafa na Rwanda Premier League, hari policy bafite yo kuvuga ngo iyo development ubwo buryo bwo gukura umukinnyi hasi ukamukora hari uwari tureke kwanga itegeko juste ibyo nibyo ese hari icyo bateguye cyejo hazaza gituma tubona production y'abakinnyi benshi ibyo nibyo Rwanda Premier League na Ferwafa na ministeri bagakwiye kwicara bakavuga bati Rwanda Premier League ariko nago ishigwe development ibyo ministeri na Ferwafa muri politique ya development nibo bagomba kubira garagara ko nta mafaranga dufite twako we aho ministeri iri mutangaza akazi ka Rwanda Premier League ni ireme rya competition ireme rya competition rero n'abakinnyi barusha abo abahari uyu munsi none ko bigaragara ko nta mafaranga mufite n'umuntu ari kuva muri leta kandi bikagaragara ko abo banyamahanga muzana nta reme bazamura Leonidas njewe arahuri mu kugira kwitsinda nawe wanabona itsi none se leta isponsoriza abantu badashaka gukora development sibyo leta ishwata mu makipe agasanga gusa abanyamahanga nta development nandi gikombe yemwe namwe agiye guhatanira sibyo iyo leta kwiki dakabura ya makipe iteri nkunga aho nyine niki ni ho yikuba kabura ikabwira iti rero ni banyamahanga ni bagume kuri batandatu kuko biragaragara ko nubundi nta sawa rewe ni dareka nkubaze ni baguma kuri batandatu iyo development irakozwe irakorwa kandi kandi nawe amajiniyoro ari hese kandi ubona kije amajiniyoro ni kangaka kina ngo ubone umuntu wa ministeri ni ye support ya ministeri wumva reka nkubwire none das ibyo uvuga ubushye ntago wakinye ikiciro cy'abajiniyoro ejo ari kuri noza kuri kicukiro barimo arajonjora bazakira mu ikipe batanye imyaka 15 ari abatoza sibyo barimo baraturanya bazakira mu ikipe bacyeje imyaka 18 sibyo batavuye muri ama junior barebye ahubwo bari gukoresha test bya bindi batista byahamagara itangazo sibyo buri mu byaza no umwana azana umwana we kubera iki Ferwafa na ministeri Ferwafa tuzi ka amafaranga ava muri FIFA development akoreshwa iki sibyo ministeri nta mafaranga irafata ubwayo cyangwa se ijye muri Minaroke urumva nk'umufatanya bikorwa yo nka leta ibabwiye ati polisi ya makipe yanyu twumva dushaka sibyo amakipe afashwa na Minaroke afashwa na Minadef afashwa na polisi y'igihugu sibyo mugomba kutwereka strictire imeze gutya kora amafaranga ya leta mukoresha reka nkwere oya banzure ko kujya baza gusenya ibyo rwanda kunyera rwa kiyovu kiyovu sport muri yakoze ngo projet ariko yubwiye sport ko nabona benshi bayikora bretse gato ye ngo kugira ngo ibone amafaranga mu mujyi wa Kigali bashyiramo ko ngo bazajya bafasha urubyiruko rw'umujyi wa Kigali kwidagadura kuza gukina abana bakabavana mu mihanda n'ibiki n'ibiki ndumva na gasogi yayigeze gukora iyo projet nayo yari ikoze ijya mu mujyi wa Kigali ati tuzarwanya indazindaro tuzarwanya mayibobo zo rwanda nimba ukabukira miliyoni zanjye ijana cyangwa 200 ukajya kugura abanyamahanga 12 rw'urubyiruko Leonida reka mbaze nkubaze Leonida uremera ko turi muri crise y'abakinnyi dufite abakinnyi bake b'abanyarwanda twiteye buretse gato oya uremera ko currently hari buretse twashake niba rero Leonida habaho short term plan na long term plan hari by'igihe kirekire niba aka kanya tuvuga ko kiyo vigiye ku isoko itabona umuwinga w'umunyarwanda cyangwa se umukinnyi wo kurwanda n'umukinnyi wo hagati n'umwataka nusubira inyuma ikajya gushaka sugira waretse umupira ese iyo club wayikonsenya ko ishaka umukinnyi waretse umupira cyangwa mu buryo buri shotamuahubwo ugategura iby'igihe kirekireumaho kuri sugira none ko nemera ngo izana umunyamahanga ikazana harandi na sugira n'indurushuni ariko haje na reko haje na reko ntiyakina gasa haje bayose ntakina abakinnyi bose ku isi Musengo ni yakinyi nyine ibyo nge nicyo nkubwira abo banyamahanga batazaza ngo bakore ikinyuranyo ariko batazaza ngo bagiye ikinyuranyo bavuga ikinyuranyo bayifate bayishyire ku nange arabande tumwe tuvuga ngo Leonida ubona na sifrop muri Simba yavuye mu Rwanda bica bigacira siki none se ikipe yose kwisigira fo ikagira nabeza iyo tugukora tugukora tubisesengura tubisesengura muri rusange oya tubisesengura muri rusange yego kugenda tureba ngo Abedi wenda yaraje ngo yitwara neza turebe muri rusange pourcentage y'umumaro iyo niyo debate y'abatekinisiye Leonidas iyo niyo ukwiyongera abanyamahanga iyo ni debate y'abatekinisiye kuri pourcentage nganite uwo mupira wo mu Rwanda ku buryo usaba ko biyongera none ngo iyo pourcentage nabo bakinjwa kuvuga ushaka gusanga ubu pavel inzira ntacyarusha abandi bazamu
uburuvumbu wari wari muri sezi ishize ntacyarusha abantu nyine nange nicyo nakubwiye uwo no gutsinda ntabyarusha abataka dufite menshi hano abe nambwiye yafataga yanike yafataga yanike ari imwe ni nyinshi ufata elimi imwe cyangwa ebyiri nge ndashaka ufashe ufate wowe abo banyamahanga bafashije umupira w'amaguru w'u Rwanda biyongere ku kigero kingana gute ese baramutse biyongereye umubare n'ukwiyongera mu mwaka kangana Apele yatsinze za mareka itabafite nyine atarakose yagiye gutwara igikombe atarabanyamahanga ibyo ugiye wihuza biriya wiya none se Ronaldo bari barabiteguye igihe kingana gite angaba tubaze ku banyamahanga batandatu ekipe national twagiye kugarika Maroc abanya iki wiya tubaze Ronaldo wiya nawe nicyo cyako kutukubaza ikipe imaze imyaka twese tubaye ko tuvuga abanyamahanga batandatu sibyo mu myaka wenda mu mwaka umwe sibyo uyisubikasa uyimo yavuga ko bidashoboye bihe imyaka 10 nkuko yaya abanyarwanda erega Faustin oya ni wowe Faustin sibyo nubundi cyatumye bajya kubivamo oya imyaka tumaze nta banyamahanga bahari twakoze iki dusubira inyuma kuri APR bajya kubiyambura byari byari ubusambo ni na mpamvu nyine n'ibyo n'ubu ngubu nibyo mpamvu nakwera ndasi ariko mutangazaje yakwaje mu by'abanyarwanda ho ntaho bibiye nababajije nti abawe miliyoni ubuse ani se tari ni mpamvu miliyoni 40 APR bajya ku oya yari zero kwisuka ejo ni twavuga Jabel ejo twaravuga ngo tutugiye kwiba APR uyikunda oya cyovuze cyovu nago zemwe umuntu yagoragoza cyovu nago ayo mafaranga bayaheze mu Rwanda oya emabure uri muri Rayon Sport oya emabure se uri muri Rayon Sport cyovu nayo kwa mafaranga ngate nibuze wibye uri umunyarwanda ukoresha mu Rwanda kandi ugiye kumbwira ngo urwanye ibisambo bavuga ati igisambo cy'umuhungu wanjye ni igisambo ejo twaravugaga tuti APR iramutse ifite abantu bayo bayirimo wenda bakayiba nibuze wagira amagoragoza rero cyo bita kugoragoza rero Leonidas ariko kugira ngo abanyamahanga baze bibe bayagiye wakigikira uwo munyamahanga nawe bita zikure hano ikintu jewe na yari arayiba ariko yajya Leonidas ikintu naryamaho cyawe nagushigikiraho politike yakimara guhinduka ntago umwaka umwe bahita bavuga ati batandatu sibyo duze tubasimbuka urumva duze tujya kuri 12 urumva nta nitegeko rigaragaza ko development mujye no kwijyaho nayo hayo yewe nicyo nanenzere wabuga uvuze ngo aya mategeko yaba batandatu yo azubahirizwa cyangwa se yarubahirizwaga aho niho hagiye ni byo mvuga kandi impamvu ikubwira rero byase jewe Rwanda Premier League nayo hano tubesha yagiye kwiga muri Tanzania Faustin se bagiye kubyigira bagaruka avuga champion Tanzania batugiye kubateye imbere gucya na ariko rero aho ngaho urahita ugarukira rero ni dasa aho ngaho nabwo urabo ugiye kwita mu ntambwe ibyo bize se nibyo bikenewe ko batize ibyo gushaka umuterankunga oya niba Tanzania atazanye ibyo sibyo uheraho none sohera oya kose bisunga sanje Tanzania reka nkubaze ubu nje kwiga kibagabaga ngo ni gute urugo rw'umukire rubaho karabanza gushaka amapira muri bikize oya oya ubwo babasobanuriye umuterankunga uburyo yaje barabasobanuriye mutangaza byito bya Tanzania oya banza ngusubize Oya mbanza ngusubize mbanza ngusubize ukuntu babagwiye uyu munsi barabwiye ngo amafaranga singida igura umukinnyi nk'uwa APR yagura nyine yaramushoye ahubwo ashobora no kumurusha unamuruta nyine ndashaka kugusobanura ukuntu babagwiye ubwo yabayibabwiye rero ntidasi bababwiye uburyo byagenze na Tanzania ntacyo Tanzania barabasubije barababwiye ngo kugira ngo champion yacu itere imbere n'abatera ngo baze sibyo twarekuye abanyamahanga bazamo sibyo yabyo nibyo bibe uretse uretse hagisije hagisije nawe tubwira ibyo bize ati twarekuye abanyamahanga sibyo baraza abene gihugu abafana nago babemeraga abafana baza ku kibuga kureba ba banyamahanga bari mu kuvugwa bafatanya na media yabo sibyo barangije champion abo abafana bari kusubira ku kibuga abatera ngo babona ko cyacintu bacyamamazamo sibyo bagaruka ku kibuga babona ko abafana barahari ariko uraza kwamagana kwamamaza umukinnyi rero ndasi biriko basangira ubugari mu biryogo ariko nubwo ngo wazanye umukinnyi kiranjyanwa APR bazanye abanyamahanga Stade News champion ya Tanzania yazamuye urwego ryari yazamuye kwera abanyamahanga oya yazamuye urwego ryari nicyo mvuga nibuze wowe yazamuye urwego fata ko yakomeye ryari 2018 nase 2017 ngo nta banyamahanga babagamo bari bari basanzwe barakigenda nyine ariko batangiye gake cy'icyambere cyakozwe n'ugushaka amafaranga rero nida uzu buntu wabageze mubwire uburyo ahantu bageze simba nibifite abanyamahanga 12 uyu munyamahanga siraje mutangira bitandatu by'idolari nicyo nkubwira umwe umwe nicyo nkubwira sirazindi rero no yaron das kuza afite amikoro za namugo zigira batanu zitangira bitandatu rero ndurumva icyo kintu cyamutangazagira imita uvuga uti kugira ngo utazagura imfube utazagura umukinnyi wa ntakigenda uyu mukinnyi uramutangira amafaranga
nyine nibyo nkubwira limita mu bundi buryo amafaranga ajya muri development yabo kandi nibyo ndimita batabyubahiriza ko mbabwira ngo bazana uwo mu ikipe y'igihugu bakazana abagenda agenda bari aho ngaho bapaca pa akose musanze fita amafaranga gwe mu ikipe y'igihugu ya hariya runaka wabiretse Tanzania sojo biliyo wa undi wa gambe oya from Tanzania niyo washira iyo washira na yanga na simba zigira from oya umva umujumwanda kugize kuri kandi bamaze kuzuza 12 bagiye kwirukana ikipe iramutse ifite amafaranga nuko abantu bashaka kubeshya bihe ikipe iramutse ifite amafaranga reka dufate nka gorira nituvuga ngo aba bantu ba gorira ni kure batatu beza nkuko bivugaga reka bidafite mikoro kusoro ya amafaranga ntigende kagura wa mukinyi ukina muri Ajax Sport so gumunyamahanga nawe cyane umunyarwanda twaye buni bari twaye yagende kagura yagende kagura yagende kagura Musa Omar idyo ngibyo nibyo muri gushyigikira ubundi nka reka tuvuge nk'urugero nka gorira si abayobozi ba Rwanda Premier League bakabye banatanga n'urugero ku buryo umunyamahanga baguze n'abantu babyururiraho bakavuga bati ntimubone umunyamahanga Gorira yaguze kuko n'uwabongere ariko Gorira yagenda ikagura abakinnyi 8-10 ikabiho igahora muzimanuka ubwo sibyo wambwira ngo umubare wawe ubonye nanone Leonidas niwe muntu wagiye wamagana abakinnyi b'abanyarwanda bamaze kugenda bashira biba amakipe bayatanga urumva ku isoko mbwira abakinnyi b'abanyarwanda zino kipe ziramutse zibagabanye niyo bagira abanyamahanga batandatu uvuga uziko zitabona abakinnyi zababona zabaye bye nasagite oya rifata bya bintu byasikoti bya byasikoti nabawuretse baza oya none zo bafata bano fapa yama bagaruka baseka mana Maxime bakagira bibasha kugira muri America bibone amaviza ashaka abari muri America bagaruka muri retirement hano nge ucyo mvuga kwera iki mupira wacu ku bisonga yavaho niba ukubite mama none isonga kuva yavaho hari tipe y'indasuye ashyiramo Leonidas ukura ihabwa miliyoni 100,000 leta nyine niyo ashyira ku kondisiyo icyuvuga leta niyongere umubare wayishyiramo oya niyeta ashyiramo poste yo kubanga uyongere nishyiraho politike y'uko nakoreshwa ishyiraho na limite ubwo iti ni buri ikipe wazanye umukinnyi uramutangira amafaranga nawe uzatinya kuzana udashoboye kuko agewe mpamvu Leonidas na wa defender nanjye Rwanda mwe mushyigikira aba manager b'aya makipe bitwa ba president kuko ntabwo ari aba president bayo naba manager kuko nabo bishaka kuba muri kwibira muri handi yavuye muri leta ariya nta muntu mwambwiye ngo wababwiye ngo ni mumutabarize ariko ni mumuvugize oya nta ibyo bireke oya nta ni mumuvugize nyine urumva impamvu ikubwira none dasi rero aba urumva ko baragenda namutabarizaga amafaranga ngo aveye yo kugura abanyamahanga 10,000 bakenewe muri iyi shampiyona wowe kuki atavuze ati ngewe nifitiye amafaranga reka ngende nigure mundeke nigurire abanyamahanga kino kibaye Leonidas rero ahangaha ngewe nemera minisiteri ko nayo ifite urwego zirenze zatumye nayo aperi yari ya kera kweri sabyihorere nawe yari ya kera ubundi ibi ntabwo wayibizanagaho byihorere aperi itanze ikivuzo ikavuga ikeneye bangahe wowe nakubwiye ngo ikipe ngiye mbabajwe nayo ni polisi murakigikiye kugira ngo aperi igikomeze yicumu yari ya kera yari ya kera oya poste niyihorere nayo ifite ingaruka zabyo ndetse ngewe na aperi itari ya kera wabiretse Leonidas ko yakubwiye ko aperi irivuza abanyamahanga yavuga ati niyo mutari mita kweri bakabyanga gutyo minisitiri arikoresha none se reka nkubwiye ni erega wasanga aperi ya kera utwo tununa na kamwe kayikangaga dore yavugaga ati ibintu bigenda gutya niko byagendaga aperi y'ubu niba bayireba bakavuga ati abanyamahanga wazanye n'ubundi urashaka ko ubiyongera kandi twarabonye mu kibuga n'umutoza ariko nayo umenya yese yicecekera nayo yicecekera ntabwo ituma umugani tujya kubura na 10,000 atuwa mugani mwayisenye nari nyibeshe mwayisenye ko nagaragane yabyihoreye ndakubaza yavuye ati twarabazanye turi kugura wowe umutoza ntabakinisha umutoza yarabirebye asanga yatunyijemo ijoro n'indasi wavuze ko aperi umenya ishaka batatu ubwo irakubwiye nari nyibeshye ngo ari ya kera ubu yicecekeye ubu iyo irabari ivuga ati nk'ubu ngubu tu cyane ni gasi iyo se nitegeka ariko mutazaza oya yiritegeka ariko niko yaroya yanze kubijyamo aperi ya kera turabijyamo ibyivuze ivuga iti ibi bitu none se batandatu bagiye kuza reka nkubwire none batandatu se byagiye kuza banze mugabanye mu kimba zende basubize none da batandatu nyine mu bimba zende basubize eh nakubwiye ko urwego rurimo gukurikirana kino kibazo rurenze aperi football club sibyo rurenze president wa Ferwafa kera ko yabagira mu rugo oya nyine ndabikubwira rurenze president wa Ferwafa kubera iki ariko Faustin kuko ibi bintu niba abanyamahanga ukubona itorero ryamanuye inzego za rugapfukama rukajya hasi RGB reka mujye mumenya ko nayo ikomeye oya ngiye cyo mvuga ni kimwe ngiye aho nyihagaze ni hamwe niba tubona mu bantu no Leonidas tukaburamo nabo twahungundura inkundura y'abapurezida b'amakipe bayoboraga amafikipe ni mwarimo umbwiye urabyemera Leonidas ni mwarimo inkundura y'abayobozi bayoboraga amakipe
bagiye kwirukanwa none bagiye gusubizwaho. Oya ntimwambwiraga. Oya abo bose batoye Rwanda Premier League bose ubona bashyizemo icyo kitwa association. Tangira usezerera kiri kare kuko umupira wabahindukira. Aya we batege iminsi. Batege iminsi. Amatora niba yabwiye kare ari he? Umva Faustin nyongeye icyo mvuga. Mwampaye ingero rwose zo mu bihe bya za Peter. Tati zanyu zari zarapfuye. Icyo cyose yari yapfuye. Igihe wabonagamo igikinyi cya Bogota. Twagwaniza uyu munsi abanyamahanga barusha abanyarwanda. Twabonagamo igikinyi cya Bogota kirasamo bitatu tukavuga tuti n'ubwenegihugu turabuguha. Tukabona igikinyi kirasamo bingahe ariko habagaje bandume Uramaganye ije gushaka umwataka baketi baragaruka ugiye magana eh cyubira cyakuzana ishimwe Kevin Tipu none uragira ngo ikipe zibigenze gute baje kuzana abantu z'abantu bantu muri Rayon Sport ukacisha mitoroshe nyine baye hadi bose yarabirukanye bazo ikintu kibaje Rayon Sport warezi je bakiri bangaye cyaje ubu ni baratuvuga icyo kintu cyubura cy'abakinnyi uzikintu we ministeri kuryo wagenda ukayidefanda ukayibwira ngo ibyo wakoze n'ibishimi gituma nirukana bamangaraze naba oya navuga Faustin n'abamangara urashaka umunsi yego Faustin usengimana ariko ubikora ubishaka buriye bibora icyambere oya rije mba nibage icyambere suko baba ari abaswa cyane munsi yabariye babanyamahanga ariko kubera kuba barabaye barapfapfanye none se bavane abandi babasimbura ko batabateguye bakagombye nyine kuba barabateguye aba bateguraga ni bande ziferwa fana ministeri n'amajipe ejo bundi jiriye meta ashaka gushyiramo abana ntimwamurabyivu muti ni kigenda none se abana urabashyira mu kipe nka Rayon Sport bateguriwe nane none se bazakina ryari nyine baguma kujya amajiniyoro amajiniyoro zimo nane na ferwa amajiniyoro na ferwa fana ministeri hanyuma rero icyo nari ngiye kuvuga Faustin biratangaje kuba mu makipe 16 akiniyo shampiyona y'u Rwanda ashaka ko abanyamahanga biyongera bakaba 12 yego ujya kureba nibuza wowe wagoroguza ngo namuhe n'ubwenegihugu akinira ikipe y'igihugu Amavubi ukamubura aya mategeko yarahindutse nawe erega Leonida nibwo tukibyinjiramo nibwo amakipe bigarutsemo yo kuzamura ubu yaramaze imyaka 10 none se Leonida umaze imyaka 10 utari kuri mikoro barashaka kuvuga amakera none se WhatsApp na police izindi nizabaho bangaye batatu no kuri batatu barabaza none se ubu bakasirya ni barabakinye babiye imyaka yabo ni barabakinye none se ibyo wibivuga eh cyo mvuga muri ibi bihe muhuza nabyo none se wagize ngo icyo gihe none dumupira ntukinwa n'ubwenegihugu w'umunyarwanda wahatanze ko krema kina ko cyangwa se ko wajya gukina hanze wowe kushaka bawe wajya gukina hanze wagize ngo icyo gihe abakinnyi baguha oya kushaka bawe bajya gukina hanze byose n'ibiri mita bizagenda bite oya arimo aravuga ngo ba jihad bakuri kujya hanze ba krema ariko bacugashaka kubaza n'abaje ikibabaje iyo politika ministeri yo ya development na Ferwafa nayihari njewe ubundi bizagufi gushira limite n'uje ugira imbere yabagushizeho bwana ministre ukanirwa kuba defanda ukajya kwikandamiza amakipe oya ntakuyakandamiza ntakuyakandamiza amaze yagiye kugira mina locking ishire condition amakipe nashaka amafaranga yayo aya kure ayo ninde wayaguye inkunga nta mufana ugira kuri stade nashaka abanyamahanga bazaba 30 ikipe bazaguha amafaranga rundi ase nta mufana ugira kuri stade hano bazaza kwamaza utavuga neza radio utazwi ikipe itari igaragaza ngo itsinde igaragaza itsinzi igaragaza urwego rwawe rwiza ntago iza buno abatera nkunga ntibishoboka ubuse ko za Rayon Sport ejo bundi yabonye amafaranga kuri iyo ndege kubera ko iyo korotereje yamubuze abakinnyi b'amahanga abanyamahanga iyo uza kuvuga ngo uri abanyarwanda bajye kumurika reka ninde se ninde wazi ntabwo hano twavuze ngo umunyacheke n'umuswa ntabwo bari baduhitanye none se abo banyamahanga bakoze iki muri ubu ariko baje bakurura repubulike nuko batagiye mu kibuga ntabwo bagiye ariko bagoreye repubulike ntabwo amakipe yose abakinnyi 11 bazaba beza bakina neza ariko ubuzi ko Rishara ari mwiza ubu namureye wakubwira ngo Majariwa n'abamaze iminsi bamucira imyenda ariko umureye wabwira ati Majari wacu yagarutse hari undi mukumucira imyenda na Messi muri Paris Saint Germain ntacyo yikoreye umukinnyi ashobora guhindura ikipe abafana bangana bati Mbappe yacuruje imyenda ingana ite kwa Vinicius yayicuruje ikipe suwete ikipe oya Viniage ari umwana Leonida icyo wemera umupira ntari mite byanasinze bagayoko wamubwira abarengo yica manura abakinnyi abafana bajya ku kibuga ahubwo ushyireho ingamba zituma ikipe igura ukomeye nayo igatinya ikagira ubwoba ikipe zizamura abajuniyoro none se izo ngamba ko nazishyizeho za batandatu kuki batazana batandatu bakomeye izo ngamba ntabwo zishinga zirashinga erega Leonida navuze babiri hari n'igihe ikipe yagura babiri bose badashoboye
none se muri batatu nagiye ikipe yabaga ifite abanyamahanga ba nakigeze none se tuzareka iby'abanyamahanga nkubu turavuga tuti umukinnyi mwiza agura ibihumbi 50 by'amadolari wagera ku ikipe tirakaraka ntabyo nifitiye none se ko ntabyo ufite uri mu biki baguze byibuze ujya kurya munyarwanda nkongera nkavuga ati ikipe wenda ndayemereye abanyamahanga ziranabaguze buretse noneho maze kubemerera ziranabaguza abacumi na babiri Rayon Sports igiye gukina na Mukura igiye kugihuye ubwo ndavuga reyo cyangwa se Kiyovu cyangwa se AS Kigali byajya kugihuye nayibwira nti utware na junior ngo yewe ngo ikibazo cya mikoro ese ufite ikibazo cya mikoro kandi iyo ngiye gushyiraho iyo nsaba gushyira kugura abanyamahanga cumi na babiri amafaranga uyakura he kuki utabona yo kujyana na junior ihuye ngo ujye gukina n'iya Mukura bityo development nayo